bagendana nayo kavuyo. Imana yatuhaye amategeko 10 buryo tugomba kurinda mibanire yacu nayo. Haleluya. Unyumve n'umuka w'Imana ashaka ko tuganire kwa ayo magambo. Singucura urubanza, yari njewe ngomba kwisuzuma mu bibi turimo. Mibanire yanje n'Imana imeze ate? Byiringiro byanje birihe? Jambo ry'Imana riratubwira avumwe wiringiye umwana w'umuntu. Ariko abiringiye Uwiteka bameze ngo umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Nguko misozi igosi Yerusalemu na nuko abantu Mana igota abantu be. Byo biterwa niki? Ni byiringiro byacu. Mana yatugota gutegiye twatakaje byiringiro mbere y'Imana. Imisa abantu basige biringiye amafarashi, abantu biringiye ubwenge bwabo, abantu biringiye ubutunzi bwabo. Ariko hamwe n'ubutunzi Imana niyo tugomba gushira ku mwanya wa mbere. Hamwe no gukurwa ku urwego wari urimwo, murimo w'Imana niyo tugomba gushira ku mwanya wa mbere. Murakibuka ko amasezerano menshi twayihabwe turi ku murimo w'Imana. Na niyo tuzasoherezwa ayo masezerano tukikiranuka ku murimo w'Imana. Bandu bavuye mu murimo w'Imana barasahisha. Bandu bavuye mu murimo w'Imana barasebye itorero, barasebye abakozi b'Imana. Ariko ibyo si umucyo mwiza w'iki Kristo. Ki Kristo kigomba kugiramo ikinyabufura. Tugomba kubaha abakozi b'Imana, tugomba kubaha ijambo ry'Imana. Kandi ibyo nibyo Yesu azatuhemberera ku isi. N'umunsi umwe tuzabona ubugingo buhoraho. Kuko isi irimo kudushuka, kuko Satani arimo kudushuka, ko tuzi ko turi ku isi nk'aba bagenzi. Uyu Satani nawe giyeke ni gitoya, uramwemerera kubera iki? Akukure mu bushake bw'Imana, agukure byiringiro uriyo kwiringira Imana, wiringiye ibintu bitagira umumaro. Yesu atubabarire kandi adushoboje itorero ryayo. Ngunda kuvuga amagambo nashizwe ku mutima n'Imana. Bamwe bakunda kuvuga ko uyo mpasiteri ntago yigisha by'umugisha. Ega migisha ni yacu. Nuko twakubwira umugisha utashaka kureka icyaha, se Imana izakuha umugisha gute? Kiranukira Imana, korera Imana neza ku nshingano yaguhaye, imigisha irahari. Kandi muri abanyamasezerano, buri abanyamasezerano n'abanyamugisha. Bidusabyemo kukiranuka no kugendana n'Imana, tukareka ibyaha, byiringiro byacu bikaba ku Mana, tukumvira Imana, tukubaha Imana, izatuhesha umugisha. Nta mukiranutsi upfa gupfa, ariko mukiranutsi ararama. Mukiranutsi amenya ibanga bisi batashaka kumenya. Yesu atugirira imbabazi. Reka tuongere dusome ijambo. Uyu munsi n'umunsi nize ku bya Dawidi, ubuzima bwe, nkasaba navuga Mana nanjye wanshoboja, nkagira umutima wo gucishwa bugufiya, ngagendana nawe nguko bikwiriye tukurikije ibi biye turimo. Sinasabye ati Mana umbe mutima wa Dawidi, oya, nasabye Mana nanjye umfashe umbe gucishwa bugufiya, ngagendana nawe nguko bikwiriye tukurikije ibi biye turimo. Kuko twabonye bibiye ni ubugome buragwira mu bibiye turimo, rukundo rwarakonje mu bibiye turimo, amashari ruzuye ku murimo w'Imana mu bibiye turimo. Nta muntu gisengera wundi, ni misi yo kucirana imanza. Se tuzasenya umurimo w'Imana cyangwa se nibiye byacu byo kugirirana inama. Wemeye akakumvira azabona ubugingo, ariko wemeye akakupinga nawe rubanza ruzamubaho. Zaburi 20 gice cya 20 dusome murongo wa 2 kugeza ku murongo wa 5. Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no ku munsi w'ibyago. Izina ry'Imana ya Yakobo rishirwe ejuru.
Dawidi yavuga ayo magambo. Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no w'ibyago. Izina ry'Imana ya Yakobo rishirwe ejuru. Muzise ko ku isi umuntu agira ibihe bibiri, munsi w'amakuba n'umunsi w'ibyago buba ku muntu. Ariko umuntu wakoreye Imana neza, umuntu wakomeje kwiringira Imana, Imana imwibuka mu iyi minsi y'amakuba no ku w'ibyago. Ndugakorera Imana ushaka kwirata ku bandi. Ndugakorera Imana wikubita igituza. Ndugakorera Imana ubyereka abandi. Njyewe ngo ndakuvuga ijambo ku murimo w'Imana. Byaba byiza abandi bakabura, nuko nkunda kuvuga itekerezo byanjye, bakabura, bagasiba, bagacererwa, ariko njyewe nkaboneka wa mbere ngabikora. Navuga ko Mana uhabwa icyubahiro, kuko buriya nandikishije, utaje ntago yandikishije. Mu gihe dukorera Imana, twiringiye iyo Mana, munsi w'ibyago n'amakuba, Imana yibuka umuntu. Kora neza murimo w'Imana, kuko mbere yacu aba ibi bihe bibiri navuze, munsi w'ibyago n'amakuba. Izina ry'Imana ya Yakobo rishirwe ejuru, kuko Dawidi yashimiye hano, kuko yarasanze ko Imana yibuka umuntu ku munsi w'ibyago n'amakuba. Izina ry'Imana ya Yakobo rishirwe hejuru, kuko aribuka mirimo myiza muntu yakoze. Ariko ubona twebwe mu iminsi ku murimo w'Imana turifata nguko twishakiye. Muririmbi ndago yumvira abayobozi bakorari, muvuga butumwa ndago ashaka kumvira abayobozi b'Itorero, gukurikiza gahunda y'Itorero ubona abantu batakishimira. Oya, n'umurimo w'Imana urimo gukora. Buri muntu mu Itorero azahemberwa akurikije mirimo yakoze. Buri muntu mu Itorero Mana iramureba ikandika mirimo ye. Ntukihige murimo yundi, ntukabe munyandege ngeya nk'akanaka. Korera Imana n'umurava, wiringiye Imana yawe. Umenye gusa ko uyu munsi nuko hari ibibazo, ariko hari umunsi nzabasha kwibukwa n'Imana. Izina ry'Imana ya Yakobo rizashirwa ejuru uwo munsi. Ntukarakazwe n'amasezerano, igihe cyayo kirahari. Kiranukira Imana, wiringiye Imana, izagutabara. Murongo wa 3. Ikoherereze gutabarwa kuva ahera. Kigiye mundu ari mu bihe by'ibyago n'amakuba, Dawidi hano yatuvuga ko arasaba ikohereze gutabarwa kuva ahera. Butabazi buva ku Mana nibwo butabazi bwiza. Akohereze ubutabazi, akohereze gutabarwa kuva ahera ry'urusengero. Iguhe imbaraga ziva i Siyoni. Tukuriye gushaka imbaraga ziva Siyoni mu ibi bihe turimwo. Ibi bihe abantu benshi barimo gucika intege, ibi bihe abantu benshi barimo gusubira inyuma, ibi abantu benshi bateshutse inzira. We usabe imbaraga ziva i Siyoni. Mana ubane nanjye, Mana unshoboje, kandi ndukabe mu ndukirira abandi urubanza nabo basabire, kuko ntago tuzishima tujye mu ijuru bene data twabanye nabo basigare. Ntago tuzishima tujye mu ijuru abacu basigare, kandi tuzi ko uzasigara azajya mu bibazo n'ibigeragezo. Murongo wa 4. Yibuke amaturo yawe yose. Ibi bintu biratugerageza ku murimo w'Imana. Hariho abantu bamaze gufata ingamba yo kutatanga amaturo, kutatanga 1/10. Ariko mu gihe cy'ibyago n'amakuba, Mana yibuka amaturo y'umuntu. Yibuka amaturo yawe yose. Nimba watangaga ituro ry'ishimwe, nimba watangaga ituro risanzwe, ituro ry'inyubako,
ituro ryo gufasha abakene, ikimwe cya 10 n'amaturo. Ariko ndukabifate byose ubishire hamwe biratandukanye. Gikiri ituro kigira umumaro wacyo, ariko igiye kimwe k'ibyago n'amakuba manisha kukwibuka kubw'amaturo watanze mu nzu yayo. Yewe mundu wahagaritse utakishaka kutangira Imana ituro, se umunsi w'ibyago n'amakuba nuhagarara imbere yawe Imana izakwibukira kuki? Ni wowe kwisuzuma, nanjye nisuzuma. Yemere igitambo cyawe cyokeje mu byago n'amakuba. Mana yemere igitambo cy'umuntu cyokeje. Mana yemera yibuka gitambo wayitangiye. Bene data, tukore mirimo y'Imana ndi tukafate tuyishire ko ni mirimo y'umuntu. Oya, ni mirimo y'Imana. Tubikora kubw'icyubahiro cyayo, tubikora kubw'amategeko y'Imana. Kigi ufite ibyiringiro, mundu ntago yacika intege ku murimo w'Imana. Murongo wa 5, iguhe icyo mutima wawe ushaka. Muziko nta mundu hano ku isi waguha icyo mutima wawe ushaka. Kigiye cyose ufite byiringiro ku Mana mu gusenga, Imana niyo imenya ibyo mitima yacu ishaka, kandi ariyo tuyibwira. Mwanya tuyibwiye tufite ibyiringiro mbere yayo, iduha ibyo mitima yacu ishaka. Twavuye mu byaha, twaretse amatiko, twaretse byitwanduza, twifuza kubana n'Imana, tukiringira Imana mu gusenga kwacu. Mana iduha ibyo mitima yacu ishaka. Isohoze inama zawe zose. Na wundi wasohoza inama ufite zose atari Imana yawe. Niyo mpamvu bisaba mu tushake busabane bwiza n'Imana, byiringiro byacu bibe ku Mana. Mureka biyanduza bakomeze biyanduje, natwe dukiranuka dukomeze dukiranuke ku murimo w'Imana. Mana nezezwa n'abakiranutsi ku murimo wayo. Ni twebwe beza, ni twebwe abanyabwenge, nuko bandu basige babona umurimo w'Imana nta mumaro. Ariko nimba ari umurimo mwiza usigaye ku isi, nugukorera Imana, ukabikora uhinduka umushitsi, ukabikora ubaha amabwiriza y'Imana. Izakugirira neza, izasohoza inama zawe, izakuhesha umugisha. Mana ndago ikoresha abantu kubusa. Myaka simbizi sinibuka myaka zingahe zishize, numvaga umuntu avuga ijambo ati se ubona nkorera itorero se? Mugiye abaede babangaga kubahemba, bakunze gukoresha iyo jambo ko badakorera itorero. Ariko itorero mu mirimo yose dukora mu rusengero, ntago dukora mirimo, ntago dukora urubundo, kandi ntago dukorera pasteur nkuko nabivuze. Yesu Kristo nyiri itorero niwe bose wa mbere ku yisi n'ijuru. Amenya buri muntu wese mirimo yakoze, kandi isaye nizigera Mana iratuhembera ibyo twakoze. Ushobora gukorera Imana uri umusore, ushobora gukorera Imana uri mu bukobwa bwawe, umenye gusa ko Imana izaguhemba. Itaguhembye mu bukobwa, mwanya ubaye umudamu, Mana izaguhembera ibyo wakoze. Kora neza, Mana yacu ndago yambura, ihemba neza. Mureke byiringiro byacu bibe ku Mana. Iyi misari imiyaga myinshi irimo kunyeganyeza abantu, n'abantu bamwe twabonaga bahagaze ku rufatiro bona bacitse intege, bamwe babwiraga amagambo yo gukomeza abandi. Iyi misi y'amagambo yo gukomeza abandi yabavuyemo. Ariko tuzakorera Imana kugeza gupfa. Hari abantu barahiye iyo ndahiro bayishize mbere y'Imana. Nzakorera Imana kugeza gupfa, nzakorera Imana mu byiza ne mu bibi. Tugiye kudusengera Umushumba, twagiye turahira amagambo nkayo. Ariko kubwiye byo turimo kuhura nabyo ku isi, mbona birimo kugenda bica abantu ntege. Mureke twiringiye Imana. Mana yacu ari seriye, ikorana n'abaseriye, imenya mirimo myiza wakoze, imenya amaturo watanze,
imenya ibitambo byawe bwiza watanze. Niyo mpamvu mu gihe cy'ibyago n'amakuba ndukahinduka umushitsi, Imana izakwibuka ibyo wakoze kandi izagutabara. Mwene data, ntago izemera ko ukorwe n'isoni. Nuko uburwayi bukubabaje, komeza wiringiye Imana. Nuko bushomeri butwagurukiye, komeza wizeye Imana, kuko nabonye abiringiye Imana ntago yabakojeje isoni. Dawidi aravuga ko abasogokuruza bakwiringiraga ntago wabakojeje isoni. Uziko dukorera Imana itashaka gukoza umuntu isoni. Twabaye mu rusengero twagiye tubona bitangaza by'Imana ikorera abantu basore batafite iki uburyo, ikabakorera ubukwe bwiza, abantu bose bagashima bavuga ko ni imirimo y'amaboko y'Uwiteka. Mureke tuyiringiye Imana yacu. Ni inama nziza twabazaniye uyu munsi yo kongera tena kugarura ibyiringiro ku Mana, kandi Imana ndago izatureka. Murakoze kututega amatwi. Tugiye gusenga Imana. Iyi minsi ibyiringiro byawe byagaze kuki? Kandi Imana igira ifuwe ku muntu ushize byiringiro ku kindi kintu atari ku Mana. Ati yavumwe wiringiye umwana w'umuntu. Mureke tugarure byiringiro byacu bibe ku Mana ku mwanya wa mbere. Nta simvuga ko mwanga abantu, ariko ijambo ry'Imana niryo rivuga avumwe wiringiye umwana w'umuntu. Ariko abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Nguko misozi igosi Yerusalemu, na nuko Uwiteka agota abantu be. Turyamye tusinzire tumenye ko nimba byiringiro byacu biri ku Mana, Mana iratugota. Yesu agufashe, nanja nshoboje. Nawe ukiri mu bitakwiriye, nawe wavuye mu murimo w'Imana, nawe wasubiye inyuma, usubizwe inyuma n'itundu tubusa, wagarukira Imana, wakwizera Yesu akakubera mwami n'umukiza, ukashira byiringiro byawe ku Mana. Bibazo by'ubukene biracyumuza abantu, ariko na wundi ushaka kutuhindura mibereho y'ubuzima, tuve mu bukene twinjire mu buzima bwiza, ni Imana yonyine gusa. Muzi ko n'abahinzi bashira mbuto ku butaka nuko bagira ibyiringiro, ariko ni Imana ikomeza iyo mbuto ku butaka bikazana umusaruro mwiza. Murakoze. Mani bashoboje, nanjye nshoboje. Iyi minsi tufatanya amaboko turebe ku musaraba, byiringiro byacu bibe ku Mana. Turagushimiye Uwiteka Mana Israeli. Tunejejwe nawe kubw'uyu munsi mwiza, kubw'iri jambo. Tusenge abantu bawe isi yose wiyezu yatunganye. Abantu barangajwe ni byinshi, ari abakristo atari abakristo, ariko nsengeye itorero ryawe urishoboje kandi urikomeze. Imico itari myiza Satani amaze kwinjiza mu itorero bikurweho nawe mwami. Kutahinduka umushitsi ku murimo wawe Mwana, kugukorera tutakora nk'uko bikwiriye, nabyo bikurweho nawe. Ufasha abantu bawe, utwongere byiringiro mu ibi bihe turimo. Abayobora amatorero bashoboje, abakristo bashoboje, abafite inshingano ku murimo wawe bashoboje, mu izina rya Yesu Kristo. Abari mu iki gihugu cyacu, abari hanze y'iki gihugu, tubasabira izo mbaraga n'ubwo butwari. Twirukanye Satani mu itorero, twirukanye amajwi ya Satani mu bantu bawe Mana. Ushoboje abakozi bawe, ushoboje abakwizera bose, abatarakwizera nabo bafasho bahagakiza. Ibyisi ndibikaturangaze, nibyigiye gitoya. Satani ndakadushuke, igihe cye kigiye kurangira, ariko tuwe gukora neza tukishwa bugufiya, musumwe tuzabone ubugingo buhoraho. Turagaritse izo mbaraga za Satani mu izina rya Yesu Kristo. Bubasha n'ubushobozi bwe, imyambi arimo kugenda arasa itorero, arasa abakozi bateza ubukene, abateza ibibazo, turabyirukanye mu izina rya Yesu. Mana yacu dushoboje, utuwe gukiranuka, utwambika imbaraga, byiringiro byacu bibe mu maboko yawe. Urakoze, cyubahiro kibi cyawe. Tusabiye abantu bawe umugisha, tubasabira amahoro, tubasabira ubutabazi buva i Siyoni.
urakoze data kubwirira ijambo, reka ribe muri twebwe no kubaza ryumva bakomezwe n'ijambo ryawe, tugusabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Yari ijambo ry'Imana, nuryizera nanjye nkaryizera, rizatubyariza umusaruro mwiza. Reka tubahe nimero zacu za telefone, ni 0782439754. Ushobora kugira ikibazo tubaza, ushobora kutugirira inama, cyangwa se cyifuzo runaka. Uru rugendo bidusaba gufatanya, kandi mukomeze mudusabire ku Mana, natwe dukomeze tukora umurimo w'Imana kugeza aho Yesu azagaruka. Mana ibaho umugisha, kandi tubasabye amahoro y'Imana iteka ryose, amina.